ajya kugiruka ese turabigira gute telefone ntabwo iriho cyo kuri amadamba kubwira reza bidufasha ngwino munga rero ngize ikibazo uyu murwayi n'ubundi ndabona asinziriye urabona igihe wahereye cyangwa se chat yashyushye na sheri kigusetsa rero nta nubwo ari sheri dina igihe mwahereye yenye umva mubwira nijye ngo nenda kuba mupasi gusa nari nisubiyeho nasigaye mbona sogoro wanyeretse mbona umuhungu wawe asa nkaho afite gahunda mbese ugabaye ari bogargo mana yanjye umva Jesus umva byabaye naguye buraseka urumva bisekeje ariko dina ntago ariko dina uzwi usigaye abona abahungu ubwenge bukagenda ese ubwo wagiye ku muntu abagarira yose dina ntabwo aho ngaho ntabwo ushyigikira urabizi oya dina ntabwo mushyigikira uriya muhungu wanjye nsigaye mbona afite ari siriyasi asigaye aguha keya za hato na hato sinzi basi aba ari uwo kuryoshya dina si ibyo ibyo bintu ntabwo mbikunda nta nubwo nabigushyigikiramo reka byibagirwe ahubwo dina isi ko yatinze ubu yabaye amahoro hari ahantu yagiye yagiye nko mu masaa yine mbona nyine yitabye kora ubona kuri iri janse ubona nyine asa nk'ubuze ubwenge ahita ambwira ngo ndaje ubwo se ni amahoro we ngo mbizi pe kuva yajya ntabwo turavugana ariko nta n'impamvu yo guhangayikira umuntu mukuru ako dina ndebera ntitumuzi ntituzi iwawe mama we yarigendeye na papa we ntituramubona ubu se dina agize ikibazo koko si twe byagarukaho ariko nta n'impamvu yo guhangayika Lucy aza ahantu habiri gusa niba atari kwa Liza ari kuri wa musheri we Bosco ahubwo dina wahamagaye uwo sheri we tukumva ko yaba ari hari cyakoze muhamagara byibuze nitwumva nariyo turahita turuhuka ntitwirirwe duhangayika uko bimeze muhamagara twumve siko mbona atari kuyifata bashobora kuba bari kumwe ubwo rero hakaba hahiye nababara rero yikupe iyo telefone reka two kubicira ahubwo yaba ari mu gatwiko ka danje arabigereza gusa buriya nane babaguka baratuvugisha ndumva cyakora ntagiye gutuza umutima kuko ashobora kuba ari hano reka dutegereze buriya araza none se Liza kutambwiye gahunda ya modeling ni ryari sha mutoni we ntabwo uzi ibyabaye burya ya myenda twari kujya kumurika abashoramari twari kwereka umwe muri bo yahise ahubuka abanyohereje message we ampinda fashion nshyashya yadutse kandi ngo ngomba kuyikuramo imyenda 1000 ku buryo duhita tuyikora muri uku kwezi kabisohotse sha byese binshanga ntabwo bizi ko ngo ari byo nibuja ko aricyo maze kurangiza imyenda 10 gusa siwe noneho mugiye kuduha akazi yego nyine nawe urabyumva hanyuma wumva ngenda ahita mbere kuri amwenda urukora neza ndahita muha akazi duhite dukora vuba vuba wumva kandi tugiye vuba we noneho reka ngende njye mu mujyi njye kubabwira vuba nk'uko byibuze ejo bose bazaye batangiye kuko ngiye gusara none se ubundi we
wabishyize online watanze itangazo online ntabwo macaga kwiteza abantu ibintu byanjye bishyira kuri online weho bambwirire ubundi nanjye mfite abandi nari maze kubona tujye dutangira akazi we kugira ngo umudoringi izabe vuba. okay noneho reka ngende njye mu mujyi njye kubareba. nimba nanashokoje ibyo ukunda simbizi ntiwanambwiye. Oya nta kibazo gisokoza uko ubibonye nta cy'ingenzi ni akazi. Sha nyine umva duhite ubu sinkiryama sinkikora iki mbese nawe urabyumva. Oya icy'ingenzi umuzungu aba yishyuye we. Icy'ingenzi ngiye kujya mu mujyi nkurebera abakobwa, mfite abakobwa beza mfite n'abasore beza, ubundi ndabizi neza ndabizera. Yango nibyo ngibyo nawe urebe muri telefone y'umugenda. Sha ubwo se sindi bo bikoze neza we. Wow nabisa neza rwose. Reka tugende. Shadina mba numva maze nakisubira muri Amerika. wabaye wanzi wanyu ukunze imahanga hari ahantu wagira ngo hawe uburozi. ase ahubwo nanjye uzanjyaneye noneho sinagaruka. Ako reka twikorere dino tuzigendere bijyemo ese bitwaye iki dino rega mba mbona se imikorere y'inaha urakora n'utera imbere ariko biteretse kushyuhaguzwa ese ubwo twagenda rusagasigara. ako dina reka tubanze tumukorere ya dino kumufasha gushaka papa we situmwanya ikindi cyane tubuze umva atatwigendera umva yenda bishaka rega nkunda ko guherana kera tujya duhuza cyane rwose iminsi tubanye ni myinshi rega dina kabisa kumva nanjye nkahita kwirirwa ndajya posita hey umva cyakoze dina wakongera ugahamagara Bosco nzi nanjye mpamagaye ko wamugaye turabona abana atinze se baracyari mu nzu. Hello? Oui. Umeze neza? Wowe umeze ute? Ese ntabwo muri kumwe? Biki? Namuhamagaye telefone ntabwo iriho, yagiye nta nubwo twaba tuzi ko yagiye maze nyine ubwo twe twakomeje kwicara tuzi ko muri kumwe. dina kuba mubwire cyangwa risi yahuye. dina mba mbona risi yabikora. Icyo kijambo gisubizeyo intera ubwoba urabizi we ntabwo yabikora. ese yego ndabizi arababaye afite agahinda ariko ntabwo yabikora. Mbabarira ajya kugira ubwo ese ubu turabigira gute? telefone ntabwo iriho kubwira reza bidufashemo ngwino umva bango. Ako bona usko batinze kuduhamagara nzi ko tuzahita dutangira akazi. Nino rwose uranshimisha. Nose abonye umuntu depoza agahita abona akazi koko. Buriya aracyari ibyo bari gutunganya, bamara kubitunganya bazaduhamagara. Mbwira cyane nkoramo muri kumwe ndavuga wa mukobwa mwari muziranye cyangwa n'ibya bindi by'abasore b'i Kigali mama ushaka kwimenyekanisha ngo mutwike. Nino rwose burya n'ujya uhinduka. Wari waratinze kumbaza icyo kintu. Sasa uriya mukobwa ndabizi impamvu yimbaje no kwa bikuntu dusabana. Wowe cyangwa akabwa mbere twe tubonanye durara mu kazi. Ko nibyo utekereza byanavamo da. Sibyo ko biriya ni bisanzwe twe twarara mu kazi. Tumeshuti kuriye. Kandi kuba inshuti urabizi bisaba wowe n'umuntu aho kandi to mwirekura kujya mu inshuti birambuye. Nk'urugero usengera ubushuti bwangera kugira tumenya cyangwa tugira ubushuti byatwagiye kingana iki. Wana madamu Lisa mamagaye. Hello?
amakuru yanyu meza. sha wowe nahise mfata mu mutwe vuba niba bishoboka gukora kominikasiyo kuri babandi bose mwari muri kumwe ubabwire ejo muzaze kwigera imyenda yabonetse hanyuma tubabwire n'umunsi wo kuyambara. Okay, nta kibazo ndababwira. Ahubwo se tuzazasanga buriya saa 2:30 nizo saha nziza kuko bishoboka ko muzatinda. nta kibazo ndababwira. Yego nawe. Madamu Liza arampamagaye. Ejo tuzahita dutangira akazi. ibintu numvishe nibyo cyangwa si ibyo? Madamu Liza arampamagaye. ejo hari akazi? Ejo ni akazi. yamaye nka muhindo wagushije imvura. Utari gute. yemaye nka rero akazi kabonetse. Kabonetse kabisa. Ejo ni akazi saa 2:30. Aho utubwira wa mukobwa wawe. None njyewe byankana n'amayinite. umukobwa wawe ubundi waramunshengeze ngomba kumuhamagara da atwara amayinite se ubu ntabwo waraye ukuye ikintu cy'ikigabara. ntari ndamuhamagara umubwire nta kibazo. Saa mwana kuri ibyo ntabwo gukura ibigabo bigezweho. Dusigaye twarakira amaboko mu mufuka tugakora. Okay, ni byiza cyane noneho fresh. ubundi ameze neza yakoze disi ndamukumbuye pe umuraza kumera neza reka twizere imana ishobora kuza kutumera neza. ndabona bitura byibuze tumwembaza imana turi kumwe icyo yadufasha. tumusengere turi yacu turagushimiye ibyo wadukoreye byose wabikoze nk'imana turabigushimiye ko tukiri amahoro n'ubwo ubuvandimwe bwanyu tukwizeye nk'imana ko ari buze kuba amahoro ari bukanguke dufite ubuzima bwo mu kiganza cyawe ni nayo mpamvu tukwiyambaje nk'umubyeyi na data wa twese ngo mukize mutugarurire yari inshuti yari umuvandimwe turacyamushaka ni ukuri turakwinjiza ngo umugarure kandi bikorere kwiyubahisha ni ukuri rusi ahantu ari ubwonko bwaho buri hose umukangura agaruke ndakwinjiza ngo wumve ijwi ryawe rimuhamagara nawe akwemerera kwitaba ndakwinjiza kubona ibishobora byose kandi bikorere kwiyubahisha kwawe cyubahiro n'ikibi cyawe amen. Hello. Mama Lucy muraho neza? Uraho. Amakuru yanyu Cyari meza. sha twebwe amakuru yacu ntabwo ari meza. Lucy yari mu bitaro. Ngo umwana wanjye ari mu bitaro. Ari mu bitaro ni ukuri kandi ameze nabi. Yagize ikibazo kiyabaye iki? Sha wabimenya ari uko uhageze rwose. Tebuka uze utufashe kwa muganga ni ukuri ntabwo ameze neza. Ngo
none se bababwiye ko arwaye iki? yewe nyine yafitinze gusa banga kudufasha. Mbabarira umbere ku mwana umwiteho Mana yanjye gusa kuko ndabigirana Mana yanjye. Liza Karame, wambabariye ubuse koko nta mafaranga mfite yo gufata indege none ahangaha ngo nihute nkugireho nihuse, ariko komeza umfashe n'ubundi ngiye gufata imodoka nihuse vuba vuba ndakugeraho vuba cyane, wihangane komeza umfashirize umwana ntagire ikibazo ko. nta kibazo gira ni ngo gutugereho rwose ndakwinginze kandi vuba. Sha sawa urakoze, nanjye ngiye gukora vuba vuba nihute. Nema bite? Amakuru se? Sha bampamagaye Kigali bambwira ko umwana wanjye yagize ikibazo ari kwa muganga. Mbabarira umfashe uze tujyane vuba vuba. Oh no. Ntabwo uri buboneke. None se basi wambabariye niba utari bunaboneke ukambwira ukampa nimero za wa muntu wambwiye ko tuzabonana akamfasha, wa muntu wambwiraga ko azamfasha muganga, mpa nimero ze hanyuma ngende ngereyo amfashe basi. Sawa urakoze. Muga, rero ngize ikibazo. Uyu murwayi n'ubundi ndabona asinziriye. Bano bantu turasanganywe n'inshuti zanjye akaba n'inshuti za Rusiya. Yego. Nashaka kugira mu rugo gato nkagira ibyo ntunganya kuko urabona dushaka kuranamo hano. Yego. Hari ikibazo mbasize se nkagira mu rugo gato. Oya nta kibazo kirimo, bo nibabona hari impinduka cyangwa bakabona bimeze nabi kurushaho barambwira. Sibyo? Yego. Simugire ikibazo ndabanguka. Nta kibazo kirimo rwose. Murakoze umva. Twaje igiteraganya twirukanka amaze kumera kuriya mu rugo mve ngo ntabwo baza ahantu ndi. Kandi ntugire ikibazo. Oya ntacyo nibabona hari igihindutse bari buze kumbwira. Nukuri murakoze cyane. Yego. Rusi turabarira ukanguke n'ukuri turagushaka, wari umuvandimwe n'ukuri turacyagukeneye, turacyahari nk'abavandimwe bawe n'inshuti zawe, tubabarire rwose ukanguke. Dina, humura araza kumera neza, ndumva umutima wanjye ari kuri kumbwira. Ese kubera iki koko?
kumbe kumva ijwi ryawe risi ndacyagukeneye risi kanguka risi mana we mana we araza kumera neza humura kabisa. Hanyuma mwebwe mwaba mumpaye akanya gatoya nkavugana na nyina w'umurwayi. Kanguka. Kanguka. Rero nagira ngo tugire icyo tuganiraho. Ihangane nyumve tuganireho gatoya. Yagize ikibazo bamunzanira hano kwa muganga. Ninge wari umaze iminsi ariye umuriho kuko uribuka kujya no kuza wabimbajijeho. Ashobora kuba kugira ngo ibi byose bimube hari inkuru yumvise mu matwi. Ashobora kuba yarumvise iyo nkuru yangize ikamugira shoke akaba ariyo mpamvu aryamye hano kuko uribuka kujya no kuza wabimbajijeho. Ariko nta kindi kibazo afite, ahubwo uyu mukobwa wasa nkaho hari inkuru mbi yumvise mu matwi ye imutera kugira iki kibazo ajya muri koma. Ariko araza gukira pe, gukira ko arakira. Amafaranga yose ushaka ntabwo ari humura arakira rwose, humura. Ikintu kimwe mugomba kumufasha, umuntu uri muri koma ibyo muvuga byose ababyumva niyo atashobora kubasubiza. Ahubwo ikintu akeneye ni amagambo y'ihumure kuri we, kumuhumuriza mukamwereka yuko ubwo ari hari ariko muri kumwe nawe. Nicyo kintu mugomba kumufasha. Kandi ikindi urabona yuko gisinziriye. Oya humura araza kumera neza. Uko mureba nuko ubu ko iminsi ishize yarari n'ubutwari biratandukanye. Humura mubyeyi rwose arakira rwose humura. Ikigaragara cyo rero nyuma y'umunsi umwe cyangwa iminsi birashobora kumera neza ariko biturutse kuri mwebwe abarwaza. Nakubwira kandi ukomeze kwihangana, ibi bibaho mu buzima, araza gukira humura. Nta kindi kibazo afite pe, nicyo cyakoma cy'ibyo bintu yumvise. Aragaruka nyuma y'umunsi umwe cyangwa ibiri nimubigira mu rugo. Ikindi kandi ugomba kumwitaho, dore byanga bikunda yarazahaye. Nicyo nakubwira rero, naho ibindi byose humura, Imana iri kumwe nawe. Ndagaruka mu kanya ndebe uko ameze. Humura, ndagaruka mu kanya ndebe uko ameze. Ndagaruka mu kanya humura, ndagaruka mu kanya. Umari hano wakangutse, kanguka naje nakuzanira bya bindi ukunda. Biti yangu
Amuka mbio, mama amekuja. Amuka. Lucy. Lucy. Kunyumva ngo kanguke.